Ekipe ya Gorilla irakomeye, ariko kandi ntabwo ikomeye ku rwego rwa Rayon Sport. Aya magambo ni amagambo ya Kwizera Olivier yakanguye abafana bose mbere y'umukino ukomeye w'igikombe cy'Amahoro ugomba kuba kuwa kabiri. Rayon Sport rero yongeye kwiyubaka nyuma yo gutsinda FC Marine, ariko ikibazo gikomeye kiracyari kimwe: ese Gorilla iraza kwemera gusuzugurwa? Muri iyi video tugiye kureba uko Rayon Sport yongeye kwigarurira icyizere, ibanga ry'itsinzi kuri Marine, amagambo akomeye cyane ya Kwizera Olivier ari gutwika imbuga nkoranyambaga kugeza ubu, impamvu umukino wa Marine ushobora kuba intambara ikomeye cyane, ndetse n'ukuntu bagomba kuwitwaramo nka ekipe ya Rayon Sport. Reba iyi video rero umunota ku wundi kugeza video irangiye, wumve ibintu bikomeye byinshi abantu batari bazi. Ariko mbere ya byose, icyo ngusaba ni cya kindi: banza ukande subscribe niba utarayikora, kanda like kuri iyi video, ubundi mwinjize muri aya magambo Olivier Kwizera yatangaje nyuma y'umukino wa Marine, umukino baje kuba batsindamo ibitego 2-1. Ubundi mu gihe shampiyona iri kugana ku musozo, abafana ba Rayon Sport bari bafite igikomere gikomeye cyane nyuma yo gutsindwa na AS Muhanga. Abenshi batangiye kwibaza nimba iyi kipe ikomeye mu Rwanda itaratangiye gutangaza icyizere cyo gutwara, ndetse ikaba wenda yaratangiye kugitakaza icyizere cyo gutwara ibikombe muri uyu mwaka. Ariko kuri uyu mugoroba wo kuwa gatandatu ibintu byahindutse. Stade yari yuzuye urusaku rw'abafana ba Gikundiro, indirimbo, ibyapa n'amajwi y'abafana batajya bacika intege ba Rayon Sport. Ariko kandi buri wese yari azi ko uyu mukino wa Marine ari uw'agaciro gakomeye cyane, kuko ngo ni umukino wagombaga kubasubiza ku cyizere cya bimwe mu bikombe biri gukinwa. Ntabwo wari umukino usanzwe, wari umukino wo gusubiza icyizere mu mitima y'abafana. Rayon Sport yatangiye umukino ifite umuvuduko udasanzwe, abakinnyi bari bameze neza, berekanaga inyota yo kwihorera mu buryo bwo gutsindwa byaherukaga. Ariko kandi bigeze ku munota wa 35 ibintu byahinduye isura, ubwo Mugisha Didier yafashe umupira hagati mu kibuga, acenga abakinnyi ba Marine nk'uri mu myitozo, maze ateye ishoti rikomeye, myugariro bita Bishyirandora Latif ahita yitsinda igitego kubwo kugarizwa n'aba bataka ba Rayon Sport. Abafana bahise basimbuka mu byishimo, stade yose yuzura urusaku rudasanzwe. Ariko Rayon Sport ntabwo yahagarariye aho ngaho. Nyuma y'iminota 5 gusa, Ndikumana Sumani yongeye gutungura Marine, atsinda igitego cya kabiri. Icyo gihe abafana ba Gikundiro bamaze kwizera yuko ikipe yabo yagarutse mu buryo bukomeye. Bigeze mu gice cya kabiri, Marine FC yagerageje gukora ibishoboka byose igaruke mu mukino. Nicyo cyatumye ku munota 69 Nyarugabo yahise atsinda igitego kimwe cyatumye abafana ba Marine bongera kugira icyizere gito, ariko Rayon Sport yari imaze gufata umukino mu biganza. Mu minota ya nyuma, buri mupira wakinirwaga hagati mu kibuga watumye abafana bahagarara ubwoba, icyizere n'ishyaka byari byivanzemo, maze umusifuzi yaje kuba ahuha mu ifirimbi, Rayon Sport yegukana amanota 3 ku bitego 2-1. Ariko ibintu byarushijeho gukomera nyuma y'umukino, ubwo umunyezamu Kwizera Olivier yavugaga amagambo akomeye, amagambo yakomeje kuvugisha abantu benshi. We ubwiwe yatangaje ko Gorilla FC ari ikipe nziza cyane, ari ikipe ikomeye, ariko kandi ko itari ku rwego rwa Rayon Sport. Aya magambo yahise acanira umuriro wa kimwe cya kabiri cy'igikombe cy'Amahoro. Rero ndetse akaba ari umukino utegerejwe n'abatari bake. Umukino rero wa kimwe cya kabiri w'igikombe cy'Amahoro, abafana ba Gorilla FC bagomba kuzakinamo, cyangwa se abakinnyi bayo bagomba kuzakinamo na ekipe ya Rayon Sport kuri uyu wa kabiri, bayumvise nk'amagambo y'agasuzuguro, mu gihe Rayon Sport bo bayafashe nk'ubutumwa bwerekana ko Gikundiro ari ikipe ikomeye koko. Mbibutse ko kuri uyu wa kabiri ku itariki 12 Gicurasi, Rayon Sport ari izakina na FC Gorilla mu mukino wo kwishyura, kuko ubanza warangiye amakipe yombi anganyije igitego kuri kimwe. Ni umukino ushobora kuzahindura amateka y'uyu mwaka, kuko ari umukino ukomeye, ikipe izakomeza. Izakomeza izahura n'indi izaba yarokotse hagati ya APR FC na Etincelle ku mukino wa nyuma. None se Gorilla izabasha kwitwara neza muri uyu mukino, icecekeshe aba bafana n'abakinnyi ba Gikundiro batangiye gusakuza? Ese Kwizera Olivier yavuze amagambo azamuhindukira, cyangwa se azakomeza kwigaragaza koko nk'umuzamu ukomeye? Ese Rayon Sport izagera ku mukino wa nyuma, ikomeze inzozi zo gutwara igikombe cy'Amahoro, cyangwa izahomba byose, kuko igikombe cya shampiyona ubu yamaze kugitakaza? Igisubizo kiri imbere, ariko kandi wowe ndagusabye, banza umbwire uko ubyumva. Ese Rayon Sport izabasha kwegukana itsinzi kuri Gorilla, cyangwa Gorilla izayereka yuko nayo atari agakipe kari aho ngaho? Duhurire muri comment, ariko ubundi duhurire no mu zindi video.